Amakuru yatangiye gucicikana kuri uyu wa mbere aho abashoferi b'amakamyo bakorera mu Rwanda ndetse no mu gihugu cya Tanzania byaje kuzamo ikimeze nk'akaturuvayo bijya gukaza umurego ikivunge cy'abanya-Tanzania biganjemo abatwara aya makamyo n'ababafasha biraye mu bashoferi b'abanyarwanda bari baparitse ahitwa Benako muri Tanzania barabirukana ngo basubire iwabo ndetse bafunga n'umuhanda ku buryo abajyaga Dar es Salaam bose basubiye inyuma. Ibi byatumye kuri uyu wa kabiri BTN TV twerekeza ku mupaka w'u Rwanda na Tanzania ahazwi nko ku Rusumo. Nuko tuganira n'abamwe mu bashoferi batandukanye maze batubwira iki kibazo, intandaro, imbogamizi ndetse nuko byabagizeho ingaruka. Tumaze gushaka kwambuka nimugoroba nibwo bagenzi bacu bari hakurya hanga humaze kwambuka umupaka bita Benako nibwo batumenyesheje ko ibintu bitifashe neza, abatanzania babateze mu nzira barimo kubahohotera batubwira ati rero mwebwe mutarambuka mwitonde mube murekeye. Nibwo twageze ahangaha na polisi y'u Rwanda iratubwira ati hakurya ntabwo ibintu byifashe neza, mube mwihanganye tubanze tubikurikirane mutagenda mugahurira n'ikibazo murambuka ruko tubamenyesheje. Twebwe ingaruka ntizigomba kubura kuko urumva iyo turimo turafata urugendo tuba dufite impamba y'urugendo, ariko ya mpamba itangiye kuyikoresha ukiri mu gihugu utarambuka izo ni ingaruka za mbere bikugeraho. Ndi mu by'ukuri ikintu twebwe kitarimo kudushimisha nuko abatanzania bo barimo kwambuka bakaza mu gihugu cyacu ntihagire ikibazo bahura nacyo bakabafata neza, kuko urabona leta yateganije aha haruguru kiyanza ahantu tugomba gushikira nk'abashoferi abatanzania tugafata kontineri yabo tukayishira ku modoka yacu tukayibajyanira bo bagasubira inyuma batageze i Kigali cyangwa bazanye amavuta bakabesikotinga kugera i Kigali. Ariko abatanzania bo ntabwo barimo kubyishimira, barashaka yuko bagenda batesikotinzwe kandi urareba na koroni hari noneho ugasanga twebwe twagera iwabo bakatwita yuko ari twe tujyanye iyo korona. Ariko ubundi korona iri ku isi yose, ntabwo twakagombye kwitana ba mwana abatanzania ngo bavuge ngo nitwe tuyijyanye cyangwa twebwe tuvuge ngo nitwe tuyijyanye, umubano ugakomeza ubundi akazi kagakomeza kakajya imbere. Ibi byose byabaye ejo, byabaye duhari turi ahantu twaparitse dutegereje ko twaza kuko twari dufite gahunda yo gukora swap ukazana imodoka wayigeza hariya ukayiha mugenzi wawe akayisubizayo ukagarura iyo yarazanye. Ubwo rero twakomeje tubyumva izambutse ziri vide tukabona zigarutse ziruka, kuko ntago twari Benako byaberaga twari imbere yaho ho gatoya. Nuko tubaza abagenzi bacu ko bimeze baratubwira ati nta modoka irimo irenga Benako, barimo barakora imyigaragambyo ko nta modoka ishobora kwambuka. Hanyuma twarategereje kuko twe tutari aho bibera, turavuga reka turebe ko batugeraho, niba tugeraho bakumva ko tugomba kuva mu gihugu cyabo turabona kwatsa imodoka tugende. Hashize nk'iminota icumi haza umugabo munini w'umushoferi aratubwira ati reka mbabwire mwe muparitse hano mbagiriye inama mwatsa imodoka zanyu mwigendere. Ati kuko ikigiye kuba nimba mutabikoze ngo mugende ikiri bube ntimumbaze, kuko nk'uko yabitubwiye twakije imodokari turagenda twari aho ngaho aho haruguru bahindurira imizigo. Hari umuntu twari dufite nimero ziwe turamubaza se bimeze bite, ati burya mwamaze kuhava haza nk'abantu 200 bafite ibiti, ati ni amahirwe mwigiriye ntabwo tuzi ibyo bari babakorere. Nuko byagenze niko twaje tugera aha dukomeza hariya kiyanzi guhinduranya n'abo duhinduranya turagaruka. Urabona ntitwambutse nyine turategereje ngo twumve ko bisobanuka tukabona kwambuka. Nk'ubwo uwo yaje akatubwira ati mwatsa imodoka mugende iyo tuhaguma nibyo biti wenda ari kubanza akagukubita n'icyo giti n'urupfu ruba rurimo, kubera ko niba twebwe dufite uko twitwara ntabwo hari ariko bitwara. Ngenze mvuye i Kigali ahubwo ikibazo izingiro y'ikibazo aho kiri, abashoferi batanzania bafite ikibazo yuko barimo kuza imodoka zikagera kiyanze bakaziha abashoferi bandi b'abanyarwanda bo bakaza bagasubizwa inyuma. Mbese urebye nicyo kibazo gihari nyine. Aha twebwe tugiye Tanzania nta kibazo tubikomezanya imodoka paka Dar es Salaam, ariko barimo kuvuga ngo niba tugiye Tanzania nabo bazijyane bazigeze Dar es Salaam nk'uko nabo barimo kujya kiyanze zikajyanwa n'abandi i Kigali, nabo barashaka ko tugeza Benako zikakomeza Dar es Salaam nabo bazitwaye. Mbese urashaka ko kiba kimwe? Mbese harimo abantu bo gutwara imodoka ugasanga barahuzagurika kuko batazimenyereye. Ndetse nicyo kibazo cyavutse hagati yabo, bafite ikibazo k'imodoka zabo zirimo gutwarwa n'abantu batanazizi. Twe twajya muri Tanzania tugakomeza Dar es Salaam tukagaruka nta kibazo.
Wumvise abashoferi batangaza abatwara aya makamyo, ushobora kwibaza niba na bwabo babo bifitiye igisubizo. Ese ku ruhande rwabo iki kibazo bumva cyakemuka gite? Aba bashoferi nanone babidutangarije muri ubu buryo. Icyakorwa nk'umutanzania yarakubwira ati twebwe turazi iwanyu mukadushinja corona, kuki se mudushinja corona kandi mu kazi wacu guhaha niba dufite corona mwahamye iwanyu ntimuzi wacu? Rero icyo mbona cyakorwa nuko impande zombi, urumva si twe twazanye n'ikibazo niba bazanye ikibazo, bakwicara bakareba ikibazo aho kiri bakagikemura, akazi kakendera nk'uko kendereyaga kugira ngo gikemuke. Abatanzania bashaka ko bazana imizigo yabo bakagera inahanga bakaba iskoti zibajyana aho bapakururira bakagaruka, cyane ko bitanagoye kuko Abatanzania bujya ntabwo akunze kujya mu maresora hano rwajya no mu maroji buryo. Hagati ari ku muyobozi w'urugaga rw'abikorera Robert bapfa kurera, avuga ko ibi bikorwa bifitanye isano n'ingamba u Rwanda ruherutse gufata zo kwimurira gasutama ku mupaka mu kwirinda ikwirakwira rya coronavirus ryari rimaze gufata indi ntera mu batwara bakamyo. Naho ku ruhande rwa Minisiteri y'ibikorwa remezo iherutse gutangaza ko hari ingamba zafashwe mu gutwara ibicuruzwa kandi hirindwa n'ikwirakwira rya coronavirus. Minisitiri w'ibikorwa remezo Gatete Claveri yavuze ko hatekerejwe ku modoka usanga zizanye ibicuruzwa hano mu Rwanda, byaba ibijyanye na peteroli, ibiribwa, amafumbire ndetse n'ibindi byose biza mu gihugu. N'inkuru ya Yusufu ubona bagenda mu ijwi rya Serese na Yurusha Maboko ku mupakuza u Rwanda n'igihugu cya Tanzania ku rusumo ku bwa BTN TV.